Uzasome muri Bibiliya, igitabo cya Yobu, ibice 12, umurongo wa 6, Bibiliya iravuga ngo ingo z'abambuzi zirahirwa, n'abarakaza Imana bagira amahoro. Kugira ngo baba bazisengeye? Ntabwo baba babisengeye. Ubundi imigisha y'ubu bugingo, mbwire n'abantu bose babiyoberamo, iyi migisha y'ubu bugingo, kwiga ugatsinda mu ishuri, kubona akazi, kuzamurwa mu ntera, kubona ubukire, ni koko iva ku Mana. Ariko ntabwo Imana iyiha abantu kuko bayisabiye, ntabwo iyiha abantu kuko ari abakiranutsi. Ahubwo Imana ni inyembabazi. Iyo migisha yo kweza, iyo migisha yo kororoka kw'amatungo, imigisha yo kubona akazi, imigisha y'ubukire n'icyubahiro, Imana igiye isuka mu bantu bayo bose yaremye, ababi n'abeza, usenga n'udasenga, maze buri wese agatoragura uko uburyo bwe bungana. Iyo umukiranutsi afite uburyo bwinshi, ajya atoragura byinshi, akaba umukire kandi ari umukiranutsi. N'umunyabyaha iyo afite uburyo bwinshi, ajya atoragura byinshi, akaba umukire, akaba umunyacyubahiro kandi ari umunyabyaha. Iyo umukiranutsi afite uburyo buke, ajya atoragura bike kandi ari umukiranutsi, akaba umukiranutsi udakize, akaba umukiranutsi w'umukene. N'umunyabyaha nawe ni uko, nawe iyo afite uburyo buke, nawe ajya atoragura bike kandi ari umunyabyaha, akaba umunyabyaha w'umukene. Ubwo rero ntabwo ubukire ari ingororano yo gukiranuka. Kugira ngo dukorere Imana tunyuzwe, waba uri umukire, waba uri umukene, twese dukorere Imana tunyuzwe. Twe gukorera Imana ariko inzozi wumva yuko uzemera yuko Imana igukunda ari uko waguze imodoka. Ntabwo ari uko bigenda, ntabwo ari uko bigenda rwose. Igitabo cyitwa Kugana Yesu, urupapuro rwa 85, haranditse ngo iyo umukire yicaye mu nzu ye ya cyami, ngo n'umukene iyo ateranirije abana be ku gakono k'intekabusa, ngo bose Imana ibe bahanze amaso bafitiye impuhwe. Ngo nta kumwenyura kwa wa mukire n'abo bicaranye kujya kugwa ku ruhande Data wa twese atakwisayeho. Ngo nta n'amarira ya wa mukene n'abo bicaranye kuri ka gakono k'intekabusa ajya agwa hasi Data wa twese atabitayeho. Ibyo rero bitwigisha ko gukena ntabwo ari igihano cy'uko ukiranirwa. Nanone no gukira ntabwo ari.